kwinjiye mu nsanganyamatsiko yacu ya mbere aho tugiye kuganira rero ku bigendanye n'ikibazo kigaragara mu masoko ya Leta. Ese ni ikihe kibazo gihari kugira ngo kishakirwe umuti? Kujya duhora twumva havugwa ngo mu masoko ya Leta hari ikihe kibazo. Tukaba twakiriye rero Obadiah Biraro, ni umugenzuzi mukuru w'imari ya Leta. Tubahaye ikaze. Mwakoze. Mu kanya gato turibuze kwakira na Joyeuse Uwingene, ni umuyobozi wa RPPN, ikigo cy'igihugu gishinzwe gutanga amasoko ya Leta. Mu kanya gato nawe turaba tumwakiriye, ariko turi kuri ingingo. Bwana Obadiah Biraro, mukora raporo igaragaza ko buri munsi hahora hari ikibazo cyo kunyereza umutungo wa Leta, gukoresha umutungo wa Leta nabi. Ikibazo nyirizina kiri hehe? Kiri kumenya ubuke bw'abatanga amasoko? Kiri mu mategeko atameze neza ya PPA? Ikibazo mwebwe mwabonye gihagaze gite? Mwakoze, abatumva mwaramutse neza. Ikibazo nk'uko watangiye ubivuga, tuvuge ubwo bumenyi buke. Hari igihe mu yindi biforamu nk'iyi nabyise incompetence, ubumenyi buke, incompetence. Ubumenyi buke ntidukwiriye kubivuga nk'ikibazo, bishobora kuba bihari koko ubumenyi buke. Kuko iyo tuvuze ubumenyi buke abantu babyumva nabi, ariko niba ari fact ntabwo twatinya kubivuga kuko abantu babyumva nabi. Ubumenyi ntabwo ari ukuvuga ngo narize, mfite diplome, mfite biki kaminuza yanditse ngo therefore ubumenyi ndabufite. Iyo tuvuze ubumenyi buhagije, bwinshi, buke, mu kazi ni ukuvuga output. Yes. Output ni ukuvuga ngo bya bindi wize, amasaritifika ufite, ugashyiraho na skills, ibyo wagiye ukura mu bumenyi, mu bunararibonye, naho waba utangiye umunsi, ubwo biba bivuze ubunararibonye runaka. Yego. So, wateranya bya bindi wize mu ishuri, ukabishyiraho nubwo bunararibonye experience ugenda ubona, ukabishyirahomo ubushake, work ethics, you know, ibyo byose wabiteranya ukagira incompetence. Ububasha, ubumenyi buvuyemo ububasha, noneho umukoresha wawe nangwa se ibyo ukora bikavamo output. Yego. Now ibyo byose rero bibiteranyije kenshi na kenshi, aho usanga byapfuye nyine wavuga yuko harimo tubyite ijambo rimwe remenyerewe wenda ubumenyi buke. Ubumenyi buke ntabwo buriho, ariko ubumenyi buke nge ntabwo twavuga twabishyiraho impamvu, ntabwo twabyita impamvu ngo tuze hano kuri televiziyo, kuri radiyo ngo tuvuge ngo ubumenyi buke. No, nta muntu uri mu kazi wahawe akazi ufite title ukwiriye kuba afite ubumenyi buke. Ufite ubumenyi buke, aho niho nshaka kwita umuntu bibi ntandaro bibi impamvu yuko ibya Leta bipfa kandi ari wo bihagarariye. Aho niho nshaka guhita nanakira Joyeuse Uwingene, ni umuyobozi mukuru wa RPPN. Tubahaye ikaze. Hano twarimo twibaza impamvu mu masoko ya Leta hari kugaragaramo ikibazo. Umwanya umwe raporo ya umugenzuzi mukuru w'imari ya Leta iraza igaragaza ko amafaranga imari ya Leta ikoreshwa nabi. Avuga ati rimwe na rimwe usanga tuvuga ngo ni ubumenyi buke, ariko nanone nta muntu ushobora kujya hariya adafite ubumenyi buke. Ikibazo kiri hehe nk'amwe mukurikira mushinzwe gutanga amasoko ya Leta? Ni ubumenyi buke, ni amategeko adakoze neza, ni raporo y'umugenzuzi wa Leta iza itameze neza, ni ikihe kibazo gihari? Murakoze cyane nanone kutwakira kuri RBA. Ngira ngo ushize ubwo twari twavugaga ku by'aba engineer, ngira ngo nk'uko Auditor General yari abivuze, biragoye kuvuga ko ari ubumenyi buke. Gusa
hari igihe usanga habaho wenda kuba hariho ihindagurika ry'abakozi nabyo cyane cyane nko mu turere ngira ngo nabyo ni ibintu abo twita abagiye abashinzwe gukurikirana ingengo y'imari n'uburyo ikoreshwa mu nzego zitanga amasoko baba bagomba kwitaho kuko hari uburyo ufata umuntu ukamuzamura koko twese iyo twinjira mu kazi ntabwo ibintu byose tuba tubizi ariko ngira ngo nkeka yuko aho tugeze ubu ngubu amahugurwa abakeneye umuntu aba yayatanze ibikenerwa byose umuntu aba yabitanze nkeka ko ubaho bigeze n'ukwicara hari abantu bakisubiramo bakibaza neza ese mu byukuri ni ikibazo cy'ubumenyi cyangwa ni ikibazo cy'ubushake buke bwo gukora ibintu nk'uko bikwiriye ahari aho niho nibaza twagiye tubona imashini ziza nk'imashini igomba gukumisha ibitunguru ikabiteka twabonye imashini bazagiye zivusoka bavuga ngo zigomba gusohora umutobe zigasohora igikoma iyo procedure inyurahe ku buryo kugeraho ibintu bitumizwa hanze bikaza bikagera hano mu Rwanda bitujuje ubuziranenge bikakirwa kandi byagiyeho amafaranga menshi nicyo nababwiraga hagomba kwicarwa abantu babikora bagatekereza neza kuko mu byukuri iyo usomye itegeko ni inama tubagira procedure kugira ngo isoko ritangwe nkeka yuko hari ibyo ritaje nagiye agaragaza hari idle asset hari asset zihari zaguzwe ntizikoreshwa wagenda ugasubira inyuma neza ukavuga uti uyu muntu iyaba yarakurikije neza ibisabwa ntabwo ibyo tubona ubu ngubu byakabaye ari byo tubona kuko mbere yuko isoko ritangwa icya mbere hari dusaba yuko hagomba kuba habayeho gusesengura hagomba kuba hariho inyigo icya mbere ikindi none ugomba no kumva hari ibyo twita technical specification ni iki icyo tugiye kugura ugereranije naho kizakoreshwa ese kijyanye imiterere yacyo naho kizakoreshwa birahuye kuko hari ubushakashatsi ugomba gukora mbere yuko utangaza isoko ese ibi bintu biboneka hehe kuko ngira ngo ushobora kugenda ukagura ibintu hanze wacomeka nko ku muriro wacu ugasanga bihise bishya nk'urugero cyangwa se ukabizana ugasanga ibyo bintu wenda bitewe naho byakorewe n'imikoreshereze n'icyo byagenewe wenda hari environment bidakoreramo ibyo byose ni ikintu cya mbere umuntu ugiye gutanga isoko abanza gukora hari n'ikindi noneho cyo gukora costing ukamenya ese iki kintu gishobora kumpagarara amafaranga ngahe kugira ngo nujye no muri negotiation n'uwo w'isoko ube uri aware y'igiciro kugira ngo hatabaho overestimation cyangwa se underestimation ya budget kuko ubundi umuntu ara planninga akagenda akagera igihe agasaba budget akayihabwa noneho akabona ku implementing ikindi no kumenya icyo kintu ngiye kuzana mu byukuri kirakenewe wenda natanga urugero iyo mvuze ngo kirakenewe hari case yigeze kubaho ngira ngo yasinira atangira ngo generalize nigeze ngiraho amateka yawe ho gatoya ariko ugasanga mu gihe koko ya twayishakaga urwego rwashaka kuyigura rwayishakaga yari ikenewe ariko ukurikije igihe budget yabonekeye n'igihe wenda ibyo byose babikoreye hari ubundi buryo bwagiye bubaho bwo gushakisha ibisubizo noneho ugasanga kongera kwibuka yuko mbere y'uko ugura ikintu urasubira inyuma ukavuga uti ariko iki kintu mpereye igihe nagipuraningiye n'igihe ngiye kukigurira nidi yari hari iki gihe iracyahari ese wenda kugira ngo gikoreshwe ubushobozi bwo kugikoresha ubu turabufite n'igihugu ugasanga iyo analysis ibanza kandi nkeka yuko ibyo nabyita ko ari common sense nta nubwo bisaba ngo umuntu aze abikwinjizemo ibyo ni ibintu wakabaye uzi n'amakuru wakabaye uzi mbere y'uko utanga isoko ibyo byose rero iyo urwo ruhererekane rwose rugenda rugatanga zari zati mbi ugasanga utajera avuga ati mugura ibintu ntimubikoreshe bwana Obadia iyo uganiye n'aba bantu batanga amasoko ya leta mu bigo binyuranye barakubwira ati ariko nimba koko raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta isohoka akavuga ko twanyereje umutungo kuki tutajyanwa mu nkiko soko iyo raporo iyo amaze kuyitangaza dufite uburyo twerekana ibintu wenda muri parike bagasanga twara turabere kubera icyo abo bantu badafatwa raporo ye hanyu ntishobora kuba ifite ikibazo wakoze ariko hari amagambo mukoresha mwebwe wenda murabyemerewe ariko twebwe muri profession ntitwemewe kuyakoresha nk'aho nabonye hano ngo
gutabwa muri yombi no twebwe nta amagambo ntabwo tuyekoresha kuko twebwe akazi kacu corporate governance okay ikibazo nyirizina in corporate governance wakoze n'abarahanwa kamaze mpere aho yatangiriye mugenzi wanje director general RPPA staff abantu ari nabyo watangireho nawe uvuga ubumenyi ubushobozi competence byose hamwe abantu nimubiteho umenye ko staff human resource nibo babikora nta bandi babikora ntabwo bizakorwa namabuye n'inzu office nziza mwicayemo n'abantu babikora yatubwiye ati nko guhindagurika ko abakozi abo batanga amasoko mu karere cyane guhindagurika ruti koza analysis uko guhindagurika ko abakozi kuki bahindagurika bikaba ntacyo bitwaye kuki tutabyitaho nawe none ntukaza kuvuga uti batanze amasoko nabi buriya hari ibintu yavuze bikomeye byibanze riri bigomba kwitabwaho batanze amasoko nabi igihe kidakwiriye bitajyanye n'ibyo dushaka bityo ibintu bikazapfa bikavamo n'ibindi byose so noneho wibanda ngo kuki ngo batajyanwa muri pariki no twebwe office of the auditor general we are a professional office yes ntabwo dukorera kujyana abantu muri pariki ahubwo dukorera good corporate governance kugira ngo buri faranga rya leta ryose risohose rigarure ingaruka nziza ku baturage okay ushobora kuba bivugitse mu buryo bworoshye ariko nta kundi nuko bimeze ku buryo byanditswe no muri constitution kandi imagine ikintu cyanditswe muri constitution ingingo ya 166 muranyisubiramo okay ngo byari byangombwa buriya nibyo yavugaga byari byangombwa niba atari byangombwa kuki mubigura ndetse auditor nimba mwe bamukora niba se no you wait buretse niba mubikoze bitari byangombwa kuki mwabikoze uwo muntu tuvuge twebwe uko tubibona yakoso byakosorwa yahanwa uko mu muhana niba mumujyana muri pariki niba mumujyana hehe ibyo twebwe ntabwo tubizi nta nubwo tubigenderaho cyakora tubagira inama uko byakosoka ngo ntibikongere ariko byo kujyana muri pariki hariho ndikindi wavuze gikomeye ngira ngo abantu bakunze kugenda bibandaho bibaza ngo ariko iyo bageze muri pariki mu rukiko kuki bagirwa bere twebwe raporo yacu turayikora tukayitsimbararaho ntacyo wahinduraho iyo twabigejeje mu nteko icyo muyikoresha muyijyana muri pariki mugafunga bariya abantu ntimubafungi twebwe turavuga ngo please ibi bintu mubikosore ese habayeho kunyereza umutungo wa leta bwana nanjye ndabaza urabona yavuze insini leta nimba abashinjacyaha bataba ubugenza cyangwa butagaragaje ko abo bantu batanyereje amafaranga kuri raporo yanyu reka tuvuge ibintu bifatika yavuze iyo nsini leta uyu munsi aho tuvugiye iyo nsini leta iri hehe irakora iki yaguze angahe uyu munsi aho tuvugiye iri hehe irakora iki ibyo rese ukurikiye iyo chain yose ukaza kugeraho biri uyu munsi leta yarahombye ntiyahombye nimba yarahombye ariko nyange ndibaza nimba iyo raporo muyitanze ikagera mu bugenzacyaha abagenzacyaha bakagaragaza ko nta mpamvu yo gukurikirana abo bantu ntimwaba murimo mukorera ubusa mwebwe oya twe ntidukorera ubusa ibyo dukoze mu myaka 20 birimo umusaruro uwo musaruro turavuga ngo ejo uzaba wabaye umusaruro mwinshi kurusha ukomeza madamu nubwo ayo mateka yo internet aho ihagaze uyu munsi nibyo ikora na nibyo tubonamo risk tubonamo byaba ari ikibazo turabigaruka nabyo twebwe ntabwo dukorera ubusa Jweze umukuru w'igihugu ari Nyagatare hari byagarutseho birebana n'uburyo w'amasoko ya leta atangwa ni n'uburyo abantu batashyira mu gaciro bagiye gutanga amasoko ya leta mu mategeko yanyu mwebwe nka RPPA ntashobora kuba harimo ikibazo gishobora gutuma ibibazo byose bigenda bigaragara so wenda sinzi icyo ushaka wenda kudashyira mu gaciro sinzi nimba ushaka kugaruka kuri bya bindi nigeze kuvuga
byo kubanza kumenya ese ikintu gihagaza ngari kizakora iki kiradufasha iki. So mu mategeko yacu ubundi iyo umuntu akora evaluation hari ibintu bibiri agomba kwibandaho. Icya mbere hari zo technical specifications ziba zakozwe. Ikindi ni costing. Ubundi tegeko rinavuga yuko iyo bigaragaye yuko umuntu ushaka kubaha icyo kintu nimba mwizeye neza yuko icyo abagaragariza koko ari cyo mwavuze. Ubwo ndavuga mu gihe byagenze neza ngo twabivuze mbere. Igiciro kigaragaye ko kiri hejuru cyane. Cyangwa se kiri hasi cyane bikabije. Ubundi uwo muntu nta urarejecting a bid. Nubwo ngo iyo bid tuyita yuko itari responsive. Kubera yuko haba habayemo kwifuza bikabije. Cyangwa se umuntu tuderivaringa ashobora kuzagira icyo twita poor performance kuko ashobora kutazashobora kubitanga. Kuko hari abantu bagabanya ibiciro kugira ngo mu isoko kuko bazi ko ngo Leta iyo ngo ibiri buguha isoko iyo waciye make. Ariko byagera mu kuderivaringa umuntu akananirwa. Niyo mpamvu itegeko nasaba ngo uwa muntu urongera ukanamwandikira official ukamubaza ngo iki giciro watanze cyane cyane yari gikeye. Uzabasha kuderivaringa. None. Aho nimushobora kuba nyine mwihisha inyuma y'ayo mategeko mugakora ibyo bintu bidakwiye nka urumva nk'iyo mashini imba ari mashini iriya ntabwo nasobanukiwe yariyo mukaba muri hafi yawe se hano ntabwo yize ntiri hafi yawe hano ntabwo nyize mu nsi imyanda iva mu bitaro ehe ubwo inkiyo mashini iri hepfa hano iyo turi mbenye iyo mashini nimba yaraje gutyo kandi itari ikenewe muri icyo gihe ikaba yaraje mukaba mwarikinze inyuma y'ayo mategeko mukemera kwiza kubera iki ibyo bintu byabayeho ntimu ibyo umukuru w'igihugu avuga ubwo sibyo mwikinga inyuma y'amategeko mugamuhisha inyuma y'amategeko mugakore ibintu bidakwiye ndumva aho ngo hatarimo kwihisha inyuma y'amategeko ngira ngo ni nashyo ditajire navugaga twebwe iyo twigisha nk'ara PP twe ntidutanga amasoko hari inzego ziba zishinzwe gutanga amasoko twe tuba turi gushyiraho amategeko kandi nkeka yuko hari platform nyinshi amategeko aganirirwamo ndetse naho bigaragaye itegeko rigenda risubirwamo ndetse ubu ngubu ngira ngo tugeze mu ryakozwe mu 2018 no kuvuga ngo iyo usesengwe naryo turi kurisubiramo kuko buri gihe iyo twumvise yuko hari ikintu cyafasha kurushaho kugira ngo abatanga amasoko bayatangire igihe bayatange neza barushaho gusobanukirwa nacyo cyongerwa mu itegeko ariko nkeka yuko ntabwo ikibazo ubu ngubu ngiye mbona ari amategeko kuko arasobanutse ku buryo niyo ugize impungenge RPP ibereyeho kugira ngo iguhe inama ariko ikibazo nk'uko twongeye kukivuga abantu batanga amasoko bari bageze igihe bicare ngo bagire iyo ownership kuko ntabwo dukora kugira ngo twese imihigo gusa tuvuge ngo twaheza yuko tuzagura sine Leta mu 2018 hence we should buy it whichever the cost nubwo ngo ibintu byose bigenda kujya muri context igihugu kirashaka kiyikeneye kugira ngo igirite none se nuyigura ntikoreshwe bizagenda gute aha rero ni naho twagomba kuba turi kumwe n'abatanga amasoko ya Leta muri ibi bigo binyuranye ariko bifuje kuba bataba bari hano bohereza ibibazo nsaba no kubuhanga bw'ibyuma kugira ngo badufashe batubwire bimwe mu bibazo bagaragaza bishobora kuba bitera ibibazo byose bigaragaza buri munsi raporo yanyerejwe bakaba dufashe nimba byabonetse ariko bitaraboneka twaba ndabona byabonetse hari ngo abagenzuzi bafite bifata nkaho bagenza ibyaha kugiye Ivone wadufasha kugira ngo ibireba genda bona biri kure cyane ego ya ibibazo amasoko ya Leta ahura nabyo umuntu wa mbere yavuze ngo abagenzuzi bifata nkaho bagenza ibyaha kugenzura bikarenga ikiba kigamijwe ari byo kugira abantu inama ikindi aho usanga umugenzuzi iyo atabonye amakosa ahantu agenzura bisa naho atakoze akazi ke neza ibyo ni bibiri turi buze kureba nibindi mu bugenzuzi bw'imari ya Leta aba bakora batanga amasoko bavuga ko uburyo mukora muza kubagenzura mugenda nk'abaje gushaka ibyaha bakugira ngo mubagire inama rimwe na rimwe ngo iyo batabonye amakosa ngo bigaragara nk'aho mutakoze mwebwe nk'abakora mu bugenzuzi ibyo muvuga iki ibyo byabagaho mu 1912 ubu ntago mubyemera uyu munsi turi mu 2000
na 20 yego bwa bushobozi bwa bumenyi bavuze eh ariko ubukorere yacu ubutumwa babwohereje uyu munsi si byo se nyine nkubwira wara afite imitekerereze iyo muri 1912 ntabwo ari muri 2020 kuko ikindi ntabwo turi hano kugira abantu inama kuko hari urwego rubigenewe ri professional narwo rwagiyeho kugera ngo rubagire inama twebwe dukora ex post audit kuza kureba ko yangengo y'imari mwahawe mwayikoresha ibyangombwa gusa nta burangare nta gusesagura n'ibindi bijyanye bityo n'icya gatatu yakivuzeho ngo kunyereza umutungo wa leta ngo let us buy at whatever cost nibyo wavuze ibyo rero byitwa recklessness ibyo bitusanze ahantu turavuga ngo uyu muntu ari reckless ni ugukora nk'ikihebe kama mbaya mbaya ibyo ari byo byose ngomba kubigura ngo kuko ngo ni ngengo y'imari irahari bigomba kugurwa now noneho ikibazo nyirizina batubwiye ngo ariko ngo abagenzuzi basa naho ari abagenza cyaha well twebwe dukora akazi kacu professional niko nkubwira na prize turazibona ku rwego mpuzamahanga uko rero umuntu wese yaba tubona ibyo ntabwo tubigenderaho ayo maranga mutima ntituyagenderaho tugenda kuri professional ethics hanyuma ibyo byo kugenza icya ntabwo turi abagenza cyaha de parike irahari prosecutor general's office irahari ntabwo rero twaba turi abagenza cyaha ngo kandi harabayeho iki na niyo office nibyikora twebwe byacu ni corporate governance none natangiriye byadise muri constitution ngo munamenye ibyo mushora mirengengo y'imari ya leta bizaba ari byangombwa gusa twebwe rero dufite standards dukoreraho ntabwo rero iyo tubajije ibibazo tukabaza nibyo koko tubaza ibibazo byinshi naje bwanje ndabyemera tubaza ibibazo byinshi ariko koko ziriya biriya bitatu byo muri constitution wowe ari wowe kugira ngo uzaje mu nteko uhagarare imbere y'abaturage ubisubize wabakoze akazi kanganiye kandi dufite na professional standards z'isi yose zemewe n'isi yose country system niko byitwa uhaba wakoze akazi kanganiye rero akazi kacu ntabwo tugendera ngo kanakaza tazatugaya ngo namaranga mutima n'imboneza mubano no it is professional donc ntimwemera biri abavuga bo ntabwo tubyemera ubwo nari vuze amagambo menshi kugira ngo babyumve ariko nari nari kuvuga no mu ijambo rimwe ngo no ntitubyemera ariko ntabwo ariko dukora reka turebe nibindi bo batubwiye bibareba bicubara gutuma ba ariko ari ikintu nagira ngo nongereho nimba mubyemeye nta kibazo wacyongeraho mbere yuko hari uburyo kiriya kibazo kibajijwe nibaza yavuze ngo umugenzuzi aza asha nkaho aje kurishaka icyaha ahubwo se baremera ko ibyaha biba byakozwe kuko niho ikibazo kiri urumva umugenzuzi nyine aza kugenzura kuko buriya natwe ubugenzuzi turabukora by the way nubwo wenda bushobora kuba butari nk'ubwa auditor general ariko cya mbere turi wa compliance ibyo nshaka kubaza report yanyu ni umugenzuzi w'imari ya leta aho mwagiye mukora zirahura mukabona ibyo ibigo mwagiyeho nibyo umugenzuzi yagiyeho iyo mu bisesengwe musanga bihura twebwe ndagira ngo maze sobanu ubugenzuzi dukora ubwo aribwo icya mbere hari team tugira yo kumonitoringa ibyo tuba tumonitoringa rero ni ibiki ni bya bindi ese mbere yuko isoko ritangazwa ibyibanze byagombaga gukorwa byarakozwe mu gihe se riri gutangazwa kukongera ngo hari ibyo mujya mwumva ngo abantu badodera abandi ho amasoko ibyo ngibyo hari igihe usoma ati waza ugasanga washishoza neza ugasanga koko ridodewe ku muntu nimba ariko nabyita nubwo hari ubundi buryo nanone ubibonamo bishobora ko ahari wenda n'abatanga amasoko hari igihe baba bavuga bati ni dufungura cyane dushobora kugira abantu benshi wenda batari budufashe no kugera ku cyo twifuza ariko icyo gihe niho ubujyanama buza tukavuga tuti bikurikije ibyo mwifuza tubona iki kitarikuye kuba cyasabwa mwasabye kandi mukagera ku cyo mwifuza ubwo n'ubugenzuzi mu buryo isoko ryateguwe mu buryo ritangajwemo kugeza igihe rizatangirwa
ariko niyo post audit ya yavugaga APP yo tuyikora ariko twibanda gusa kukureba ese amategeko yarubahirijwe kuko hari amategeko yo gutanga isoko hari uburyo ukora evaluation urebamo umuntu uburyo yatsinze hari ibyo ubugomba kwibandaho hari uburyo planning waye executinze kugihe ibyo byose hari ibyo twita performance security nimba umuntu atarabashije gutanga isoko gukora neza akagira poor performance ubugomba guharana inyungu za leta nyine uwo muntu kuko aba yaraguhaye garanti ko azakora imirimo neza yatayikoze neza iyo garanti ubugomba kugenda ukayerekera amakuru rwego rwayitanze rw'imari rukayisubiza leta kugira ngo nabyabyo cyangwa se cyaya kwa kuntu ko leta ihomba cyane bigabanuka kuko hari umuntu uba wadufatiye umwanya twizeza ko azakora ibintu nabikore ibyo byose aho tugenda tukabireba kandi ibyo ngibyo hari aho bigera bigahinduka n'ibyaha so ntago rero ikibazo ntago uri bu blaming umuntu uje akubwira yuko cyo wakoze kinyuranyije n'amategeko ikiye cy'abantu bibaza buri munsi twebwe tutari inkuru tukabana abantu bagiye muri parke banyereje umutungo ariko abo bantu buri munsi tubona wasareka dufata urugero kuri wasake 2015 twari 2016 2017 2018 2020 turayibonye iyi wasake kwitagezwe mu nkiko ni iki kiba gihari ubwo nk'ibyo nabyo nokubereke ngirango disajero yabisobanuye ngirango buri nzego zifite uburyo zikora hari aho auditor general arangiriza hari nawe izindi nzego ziba zigomba gutangira gusa nk'ara PP twashyize imbaraga cyane mu gukorana n'inzego z'ubugenzacyaha ari office ya prosecutor general harimo na ombudsman kuko nibo bafite izo nshingano nibo bashinzwe kureba ibyaha bijyanye na embezzlement icyo twemeranyije no guhana amakuru kugira ngo nabo bagire basis baheraho kuba abantu baba bagezwa mu nkiko bakagirwa bere ubwo hari hazaho ikindi kiganiro cyo kubaza abashinzwe kubagira bere kuko twebwe mu nshingano zacu ntabwo ariko bo bavuga ko impamvu batajya mu nkiko iyo raporo y'umugenzuzi w'imari ya leta imaze gutangwa haraho ngo mubaha gutanga ibisobanuro ngo hari igihe mu byanga niyo bikaba ngombwa ko babijyana kuri parike yamara kubisuzuma ikabona ko ya raporo donc nta makosa yabayemo Dr General ibyo bintu murabyemera turabyemera kandi ntitubyemera icyambere ntabwo turi abashinjacyaha ntabwo turi abagenzacyaha iriya office yacu yashyizweho na constitution kubera impamvu parike general prosecutor general's office irahari kubera impamvu ubwo rero kubishyira ahantu hamwe bikavamo niba ari ikintu kimwe simbizi ndabyemera simbyemera ndabyemera kuki kuko office ya prosecutor general irahari gukora inshingano zayo uko babikora nuko babikora ntabwo ari ngombwa yuko bemera ibyo uriya kanaka ugenzwaho icyaha yavuze nta nubwo ari ngombwa ko babyanga batabyemeye bemeye ibyo babwiye akabibazanira atarabiduhaye ibyo ntabwo bitureba twebwe ese nk'itegeko rigena ingengo y'imari ya leta OBR rivuga ko auditage ni umuhiki ariko gihe cyo ndi kwibazaho ngaho uvuga rero ese prosecutor general's office noneho ubwo tuyigize ko ikintu ikemura ubutumvikana hagati ya auditor general na audit and auditor uri ushinzwe ingengo y'imari ya leta na auditor general bajya mu rubanza kujya gushaka ninde uri mukuri ninde utari mukuri si je icyo turi kwibaza ubwo ngubwo aho ubwo se noneho kuki utazanamo n'inteko inteko ihagarariye abaturage ko n'inteko igera ahantu bitarenze itariki 30 uzaje kuri dore ngiye radio yawe singiye hano radio inteko uzaje uzumva ibiriho nibigera iminsi wenda nka 15 aho ngaho mu kwa gatanu kwa gatandatu uzaje muri park wohereza y'abantu twari turi kumwe RB yes so icyo gihe rero byose biba bigamije kuvuga ngo uyu mutungo wa leta ingengo y'imari ya leta ibyazwe umusaruro izo manza nta nubwo zikwiriye kubaho that is besides the point icyo ingengo y'imari ya leta iberaho ni ukubyaza umusaruro twebwe noneho ni ikindi amahame dukoreraho mpuzamahanga kandi
urebye ari ikinyarwanda rwose cy'umwimerere ngo ingengo y'imari ya leta nyuma y'amezi 12 ihinduye ubuzima bw'abaturage ibyo nibyo dukora n'ibyo bindi byose it is besides the point aha ndibo bigarukaho mu kanya katwanza turebe ibigendanye nanone n'ibindi bibazo abangaba batanga amasoko ya leta mu bigo bya leta bavuga ko babona ko ari byo bitera iki kibazo Yvonne Harundi watwandikiye avuga ngo umugenzuzi gutsimbarara ku myumvire ye ugasanga icyakozwe bitandukanye nuko amenyereye bikorwa mu kubimwumvisha bikagorana aho rimwe na rimwe byandikwa muri raporo wasubiramo umugenzuzi gutsimbarara ku myumvire ye ugasanga icyakozwe bitandukanye nuko amenyereye bikorwamo kubimwumvisha bikagorana aho rimwe na rimwe byandikwa muri raporo Kani ikibazo cyagatse. Cyo na nagisubiza? Gisubize rwose. Eh, wakoze kubitusomera neza. Ni koko kubitwumvisha birakomera. Koko birakwiye. You see mujye mwishyira mu mwanya baguhagaritse mu nteko hariya. Imbere y'abaturage. Abanyarwanda bose kuri televiziyo ya inteko. Igihugu. Busobanura biriya bintu bitatu. Ushobora kuvayo nta cyuvuze. Nibyo rero kudusoba kubisobanurira kutwemeza ntabwo byoroha nanjye ndabizi ariko kandi biroroshye uti byoroshye biti baguhaye ingengo y'imari ujya muri minicofin urayisaba ujya muri commission de budget y'inteko urayidefend barayiguha wemeye gukora bya bindi ibyangombwa gusa nashimiye ko yazanye iriya senereta madam iriya senereta at point zero yagiye hariya yubatswe igura miliyoni 714 ngira ngo uyu munsi nyuma y'imyaka irenze 5 mwarayigurishije mwayigurishije angahe yaragurishijwe yari yakorewe iki incinerator niho wasoma ijambo dictionary ibyo reka abwo niho ushaka turavuga you know umutungo ingengo y'imari ya leta ihindu ivanwamo umutungo mutungo ukagira abaturage akamaro ngo byahinduye bite ubuzima bw'abaturage abaturage insinireta ni ikintu gikomeye cyane muri science public health noneho imaze imyaka ine idakora miliyoni zirenze iri hafi 750 mibare iri hano imyaka ine idakora irangije murayigurisha mwayigurishira ngahe ya public health concerns iracyariho nangwa ntiriho nikibwira auditor general nta kujenjeka puri icyo nibaza Joyeuse iyo mugiye gukora gutumiza icyuma nk'icyo ngicyo mureka barabateknisiye abakozi barapipiye bakajya gukora urugendo shuri aho bagomba kujya kugura ibyo bikoresho ngo barebe kuko ntago wenda kugira ngo usubize iyo kibazo watubwira iyo icyo cyuma cyari kije gukora iki yari byangombwa murakoze ngira ngo hataza kuwamo confusion ntabwo arapira tumuje insinereta kuko twebwe dushyiraho gusama polisi yo gutanga amasoko ya leta icyo navugaga ntangaruri ya rugero no kuvuga ngo ibyo byose insinereta ubwayo kuyigura ntabwo ari cyo kibazo kuko habayeho kugenzura wasanga hari ni yari ikenewe irakenewe ahubwo ni iki cyabagenza nabi kugira ngo ubu ibidakora nukubera Nokuvuga ngo yaba ari izo technical specification navugaga mu byukuri wenda nayitanze nka one of the cases twigeze kugira ariko ngira ngo minisante yo yayiguze wenda gusobanura kurusha hari ningeze numva ko na consumption yayo yaba ari amazi yagombaga gukoresha yaba ari umuriro the cost yo kwiraninga ubwayo byagaragaraye ko ishobora no kuba iri hejuru cyane ikindi the time ngirango technical specification none se bazikura kuri Google mukubwo ntago numva kugira ngo uje kugura icyuma cya 1700 bisaba kuba ugomba kuba umutekinisiye yararebye izo specification akajya no gusura icyo cyuma ibyo bintu niba byakozwe cyangwa abantu basiga bajya kuri Google bakareba hari ugeze gutumiza piano bazana ya piano y'abana y'igipupe aho siko bigenda Nyine ubwo nicyo nakubwiraga nti ubundi procedure yo mu isoko iyaba yakurikizwaga ubundi hari cyo bita due diligence nubwo ngo niyi bintu giye kugura ubona utabisobanukiwe neza ubundi isoko rinakwemera yuko uhitamo umuntu ufite ubumenyi mu icyo kintu kukurusha noneho akaba umwe mu bantu batanga inama kw'iryo ugashobora no kumukodesha
Yes, nitegeko ryabyemera ko umuntu ashaka kuva hanze. Yes. Iryo itegeko, you see, yavuze itegeko ariko hari byo twita ibyo kubyaza umusaruro. Hari byo twita substance over form. You know, mu kubyaza uwo musaruro aho nitegeko gusa tureba cyangwa hariho nibindi tureba. Hari igihe ukora procurement. Procurement before procurement. Ibyo nokuvuga iki? Ko ushobora gushaka kuriya muntu wo kukurebera technically ngo ariko yes you know need turabikeneye ni koko ariko reka tubanze turebe icyo dukeneye hari ahantu n'icyo kizakora ugashaka umuntu wo kubikurebera nawe ugakora procurement ushobora gukora procurement yuko uzakurebera ko biriya bintu ugiye gukora ari byo akanagukorera technical specifications none mugatangira aho mugatangirira aho mwebwe babishinzwe izo procedures ariko uriya muntu yarabahaye we bakuriyeho nta makemwa kuvuga ngo biriya tugiye gukora kiriya kintu kidasanzwe ntabwo ari made in Rwanda ni ikintu giturutse kuri ariko concern iri hano iwacu public health concern so kugira ngo muwe mwashaka umuntu wo kuki kureba iyo technical specification appraisal appraisal urumva ko ntabwo twe twagera kuri procurement turacyari kuri technical appraisal needs assessment ni igiki gikwiriye ariko se iyo bije guhari ngo uwo muntu yo irahari yo kugira ngo iba yatanzwe mu kugira ngo iryo soko rize nimba minisantere yaguze iyo mashini uhari ngo uwo muntu ugomba kuza kureba ko iyo mashini ariyo iyo bije yo barayifite ikwiriye kuboneka ibyo babyita ngo strategic management the end justifies the means iyo bijikuri kuboneka mu mwanya wo kugira ngo dukore kwirukanka tutazi niyo tujya iyo bijikuri kuboneka aho kugira ngo ushore miliyoni 750 bizapfa busa nge nakongeraho miliyoni nk'ebyireshatu 10 kugira ngo za miliyoni zanjye 750 zizave mu musaruro none ntacyo naba mfiriwe umuend user umuntu wanyuma uyifata kugira ngo muyemere ntago se ugomba nkeka ko rugomba kubazwa ibyo bintu nimba imashini ije kugira ngo muyemere muri nde iyo bari ha umwendi uza ntaba yamaze kubona ko harimo ikibazo again uri kuvuga ngo muyemere kugira ngo narapiki nangira ngo usobanure kuvuga ngo hari process iso y'amasoko ya leta nkeka yuko iramutse yubahirijwe hari byinshi mu byo tubona muri raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta byagenda biva mu nzira tukabigita amateka nimba bije yo kugira ngo ukore technical specifications nta na rimwe yakwigera ibura kuko baragusaba ngo banze ukore study banze ukore need assessment banze umenye neza if ikintu ushaka kugura kiri hehe ese kirasubiza kuri need ihari ubu ngubu iyo bije rwose iratangwa ndetse iraboneka ahubwo ikibazo uburyo process iba yagenze kuko hari igihe umuntu akubwira ati nyaboneka ibi bintu birihuta hari naho nyambwira nti ariko aho kugira ngo ibintu byihute bizapfe nyuma awudurada kwemera yuko byagenda buhoro ariko in the long run abanyarwanda cyangwa se umutungo wa leta ukazagira impact tuyifuzaho kuko gukora ibintu twihuse ntabwo ari byo bituma twachieving a vision 2050 ubu turi kujyamo yego dushobora no gukora ibintu twihuse kandi tukabikora neza ahubwo tubikora gute kuko nubwo nimba ikintu mu by'ukuri utacyumva isi kwihuta urabona ko turi hafi ya police hano uzi ya gahunda ya police yitwa gera ya mahoro niyo mwifuza muri game none reka turebe gato none auditor general kubigendanye na mamaze igihe mu kora iyo audit ibigo bimwe bikagaragara ko bikoresha amafaranga nabi ariko akaba nibindi bigaragara ko bikoresha amafaranga birahari biragenda bigaragara iyi raporo ubona hari intambwe iterwa cyangwa nuko twibanze ku bibi gusa ibibi buriya biragenda bigaragara hari bikorwa neza hari abantu bakora neza ni nayo mpamvu ingingo y'imari ya leta igenda yiyongera uyu munsi niba igeze kuri miliyari 350 simbizi ariko birakorwa neza iyi nzu yanyu hano uzaba yaturutse hano aho twicaye ibintu birakorwa neza cyo yatumye iyi nzu
iva hahandi ya riri uko yavuyeyo turabizi twebwe uko yageze hano turabizi ariko iyi nzu urabona ko ari nziza wose se byiza ako na audite ni sawa ni no ibyo reka twe kubijyamo raporo nuyishaka nzayikuzanira nyigusomere mu office yawe ariko ahani heza sibyo ibintu byo birakorwa neza ariko noneho tukavuga ngo ntabwo ngo mwe gusesagura nta bije ntangiye ngo imari ya leta ihari yo gusesagura kuko ibikenerwa n'abaturage byiyongera buri munsi waruzi ko covid izaza hano arubizi ariko ndikwibaza nimba muri rege bafite bakoresha umutungo neza wa leta urugero ntanze ako muri wasake bikaba byanze yes ako abakora procurement ari bamwe ntago aba bakozi bajya bahabwa ubushobozi wenda na RPP dufashe gukora urugendo shwiri kugira ngo bajye kureba abandi ukuntu bakora cyangwa nibyaha byo myaka yabanje bigenda bigaruka bigatuma cyacyo bigenda bigaruka cyo nakubwira bwana cyubahiro nuko muri reg uyu munsi turi iyo byo dukora yo tubiziranyeho nabo muri wasaka nimva hano ndajyayo okay rero ntibyari byatungana mugiye kubafasha cyangwa mugiye kubafasha kugira ngo babashe guhera reka byumvikane guhera uyu munsi buri ibyo dukora duherebwe ngewe bari ya leta budget ni ukubafasha corporate governance ni ukubafasha ahubwo utemera ko tumufasha ubwo nuvuga ko hari ibindi agamije ni ukubafasha turabafasha yes mu mwiherero nibe wari uhari iyi raporo ubona ahangaha nayise management tour mbivugira imbere y'abantu 400 ubwo rero ni ukubafasha ahubwo reka twemere yuko uko gufatanya bikwiriye ariko imana ifasha iki ifasha bifashashije none auditeri tukiri aho ngaho uburyo amasoko atangwamo n'uburyo n'izi procedure zigenda zipa hashobora ko harimo icyo cyaruswa hashobora uburyo amasoko wowe mwe kujya mu bicuru handi icyo cyaruswa kirimo ni ruswa igaragara uti kuki buriya ziriya bya bikabitatu by'inyiwe ya 1636 muri constitution ndetse n'amategeko ayishingiyeho yose abagamije gukuramo icyuho ibyo byuho bya ruswa kuko ruswa ibaho ntabwo ari ukuvuga ngo tubicuru handi ruswa ishobora kubaho ntabwo bivuga ngo iriho ibaho ishobora kubaho nayo mpamvu ayo mategeko yose guhera kuri constitution rugashyiraho n'urwego uru rwego rwitwa RPPA buriya nta kindi rwashyiriweho ni ukuvuga ngo bakumire ruswa bakumire ruswa kuko ruswa ishobora kubaho gerafo ibi byose for example reka nkwereke ikintu yavuze hari abantu ibyo bita bid guarantee urabyibuka madam yego bid guarantee uzi ko mutayagaruza n'amafaranga afite hano dure ngaye n'amafaranga muyagaruza hari hakabaho ikindi cyitwa performance guarantee izi miliyari kuki mutazigaruye ziba zako ni iziki hari abatukurikiye iyo umuntu agiye gukora aka kazi mwamuhaye isoko birashoboka yuko atazakora nk'uko akwiriye gukora ibyo ni ibintu bishoboka ariko noneho itegeko rikavuga ngo bandu dushyireho garanti mu buryo bw'amafaranga afatika ari muri banka noneho nudakora bya bindi watubwiye twasinyiye twembi ubwo ayazafatirwa dore ngaya ntibayagaruza na utayagaruza wowe mu mugira mute mase utayagaruza gute se nimba yabaye garanti ako bari babashye ibyo twashatse gukora bikabitakozwe kuki atagaruka cyo ni ikibazo ubwo niyo mpamvu nshaka kubaza jaheze abatayagaruza arabazi dore ngaya so ubwo ari bakurikirana ubushobozi mu bubongerera mute kugira ngo babashe ku kugera ku cyifuzo auditeri nagera asoke abuze ikintu na kimwe yewe natwe kuko nakubwiye audite turayikora ndetse tuba tugira ngo tunabafashe turebe yuko koko habaho ibyagerageza gukemuka kuko icya mbere ngira ngo ni ukujya inama kandi banabyumve neza ntabwo buri ikigamijwe ari uguhindura umuntu umunyacyaha ahubwo ikigamijwe ni ukumenya ngo nimba koko wahawe amafaranga nakoreshwe neza kandi agirire akamara igihugu ndetse n'abanyarwanda impinduka zigaragare kandi zigaragare ku gihe twe rero icyo tubafasha n'ubundi hahoraho amahugurwa hahoraho gutanga inama
nkuko nayo babwiye uko isoko ritangajwe nyago tugira timu yo kukomeza ibwira abantu nibyo bya bid guarantee na performance ngira ngo hari inzego ugeraho ukandikira ukibutsa bikagiraho ukabona ahari hari ubundi nimba nibuvuye ngo hari yindi nkoni ikenewe ni naho cyo gituma nababwiraga nti buri inzego ziraherererekanye ni nayo mpamvu twashyizemo imbaraga kugira ngo dukorane na prosecutor general kuko ubundi cyo kintu ni icyaha nta nubwo kutagaruza performance guarantee ni icyaha gihanwa ni peno ukuvuga ngo uba leta ibihombye kabiri ihombye muri wa mwanya yataye ishakisha umuntu ukora wa muntu araje ntabwo akoze twebwe ku rwego rwa PPA turamuhana kuko iyo wagize poor performance mu masoko ya leta tuguhagarika gukora isoko mu gihe cy'imyaka 5 ariko hari n'uruhare rw'urwego rwatanze isoko uwo muntu abagomba kugarura iyo ngwate byanze bikunze iyo atayigaruye itegeko rimufata nk'umunyacyaha tumushyikiriza rero abashinzwe kubikurikirana kuko twebwe ntabwo turi abashinjacyaha nta nubwo ari twe duhana ngira ngo imbaraga turi gushyiramo ubu ngubu ni ukugira ngo inzego noneho zikorane kugira ngo abantu bumve yuko ntabwo leta ari hahandi ujya ngo wikoreye ibyo wishakiye ngo nta muntu uzagukurikirana ndagira ngo nabo babyumve abatanga amasoko kuko ntabwo turi mu gihe cyo gukomeza tugira amafaranga make bya bindi by'ibanze bigomba gukorwa isoko ritaryatangwa mutari mwasinya we administratively ngo twemeye ko dutanga isoko ibikorwa mbere yabyo bigomba bishobora kuba ari byo ngira ngo biri mo important bifite agaciro kurusha no gutanga isoko nyirizina no kujya hariya mu binyamakuru tugatanga itangazo so ibikorwa mbere nibyo dukuriye kwibandaho nabyo turi kubyibandaho wenda mbamaze impungenge hari n'icyo bakunda kwita iriya party twise costing no gukora assessment na market research report mu by'ukuri koko biri mu itegeko ariko inzego zakomeje kugaragara ko bikeneye gushyirwamo imbaraga kugira ngo tubafashe koko bumve icyo bakwiriye gukora ariko auditor general avuze ibintu bigendanye na ruswa ukurikije system mwashyizeho nari amategeko ni ikoranabuhanga mu by'ukuri ruswa ishobora kunyura muri ari amasoko bigashoboka cyangwa ntimubyemera nabyo ruswa ivugwa mu masoko ya leta iracyari perception twari twanasabye yuko urwego rubishinzwe rwadukorera neza assessment kugira ngo tumenye ese ni hehe iri kugira ngo n'abayirwanya babone aho bahera ariko nk'uko nabivuze kare tubona yuko ishobora kubirimo kuko biratangaje cyane kubona umuntu yatanze hari ibintu wasabye ko umuntu agomba kuba yujuje kugira ngo abone isoko ukabona byose murabyirengagije muri hayo umuntu utabyujuje ibyo ni irigo awarding of tender ubundi biri peno ariko uhita ubona yuko harimo n'ikibazo cyane aho bikora auditeri ibyo birakora batanga amasoko batujuje araho mwabibonye cyangwa icyo muri report mubona nuko umuntu aba yaratanze isoko akabura nka justification y'uburyo yatanze isoko ariko birakomeye mwe kubyoroshya birakomeye uti kuki ibyo yavuze ngo costing you see hari ibintu tuvuga ugasanga bibaye ibintu byo gukinisha nk'ikintu cyo wavuze costing ibi bintu twemeye ko tugiye kubikora process yose sinayisubiramo ariko tugeze noneho gukora iyo costing ikorwa ite costing iyi raporo twarayibahaye okay now ibigo 21 byatanze amasoko bidakoze costing no kuvuga ko byatanze amakosa rero amasoko icyavuyemo ni iki binyuranyije n'amategeko yes binyuranyije n'amategeko biteye ubwo icyavuyemo ni iki nuko ibigo 21 urabizi urabifite amazina yabyo ntabwo byasubira hano nuko batanze amasoko bakayashyiramo ingengo y'imari irenze ya yandi bya bindi bababwiye mwebwe ba reporting buri kwezi bishobora no kugera kuri 700% kurenza amafaranga agaragara muri ya birenze bya bindi bababishye ngo niyo bazakoresha kandi ayo mafaranga araboneka
niba baravuze batoke tuzatanga ahantu runaka ariko arahaze tuzatanga isoko ako mwatanga ningero nase ko bahari nimushaka mutanga ingero nimo afite se awe awe twebwe tugira professional ethics bitubindinga ntabwo dupfa kuvuga ibintu now but tuzatanga isoko kuri miliyari imwe n'igice ariko bajya gutanga rya soko amafaranga asohoka muri treasury isoko rikagendera kuri bakishyura miliyari 3 aho ntabwo uyu munsi twaje kuvuga amazina ariko arayazi ize byiri ziva he rero ziri ebyiri ziva muri treasury y'u Rwanda yes icyo se si gihombo na ubwo bivuze iki barengeje inshuro 95% ku ijana avahe ariko se ayavahe kuri ese twabanje kugenda turavuga tuti kubera izampinduka wa musaruro dushaka reka tubikore yego twakoze amakosa ariko reka tubikore ariko byabanje gukorwa hagataho auditor general nimba barabonye isoko rya miliyari baratanze isoko rya miliyari bagasubira inyuma bakabona miliyari imwe ntihagije bagahita batanga iryo 3 miliyari ni ryari bibaye ko miliyari imwe idahagije biba ryari noneho simbizi ni ryari naje kwandabaza ntabwo tugenda ngo tubone bashobora kujustifya bakavuga ngo dusanze miliyari imwe idahagije bibaye ngombwa ko dutanga isoko kuri miliyari 3 kubera impamvu ziniza ABCD ubwo se twari hehe twabitanze turi hehe twabitekereje turi hehe tugemeza hariho ashaka bodi oya kanama kamasoko wenda banza ugashyira uruhande hariho nashaka bodi management yose y'abantu b'ubushobozi buhanitse bakabyemera bamara kubyemera noneho akanama kamasoko buriya gatangiye iki execution sibyo planning yarangiye bariya planners bavuze ngo tuzabikora kuri izi miliyari imwe n'igice biremerwe barabisingiye yewe ngira ngo bigiye no muri minuku finihari na raporo iwanyu barayibahaye buri kwezi ariko bajya kwishyura ngo actual ibintu byakozwe ibyo bishyuriye bikaba inshuro ebyiri izo kaba miliyari 3 izo miliyari 3 treasury buriya yari yaziteganyije ko bizabaho ibyo rero ibyo bihombo niho bitangirira niba wavuga uti ni corruption niba ari iki ibyo ubwo bo bakora research yabitubwira ariko ndakubwira ngo ibiyugo byose ni uru rutonde ararufite uko ari 21 ararufite okay twabivugiye hariya muri paka kuri televiziyo yawe okay so therefore ahasigaye ni ukuvuga ngo kandi ariko iyo tujya kubigeza hariya hose no kuri televiziyo yawe tuba twarabanje kubiha ba nyirabyo tukabidiscussinga tukabwira tuti please ese byabaye mwebwe mutareba ubwo ahasigaye rero wenda n'icyatuzanye hano wenda nk'uko mwabitwandikiye ni ugushaka umuti ibi bintu aho ni naho turi kuvuga bikarekeraho yego ntabwo tuzaba abamarayika turi mu isi ariko nibura reka ibintu bikumirwe hanyuma iyi mibare irakomeye okay imibare irakomeye kandi bikorwa n'abari na turebe na muri secteur privé bari batsindira na masoko ya leta bo ntibashobora kuba intandaro iyo ruswa irimo ivuga amaho ngaho ku buryo nabwo mbere yo kubaha amasoko mukwiye kujya mugenzura ubu ziranenge sinzi nimba biri muri competence zanyu ariko hakarebwa kuko nimba ntanze isoko nge nk'umu waya meza ikigo X umuntu akaritsindira hari abantu bafite tentative yo guhita bavuga ngo ubona tsindi isoko ikintu ndishyuwe ngira hino nkubwire akagu uburyo ubutaha no kwibwira no kwibwiriza kwibwiriza ibintu indimi zabaye nyinshi uburyo nugaruka nugaruka rya soko rije uzagerageza kujya umusunika niyo waba utujuje specification ubikoreraho ngaho ho hakorwa iki kugira ngo icyo kibazo nacyo kikemuke abikorera icyo nkunze kubabwira nabivugira mu nteko no kuri televiziyo turi muri park ndabibutsa yuko leta aho iri hose ku isi is the biggest spender ingengo y'imari ya leta buriya irasohoka ikajya muri babandi bikorera kenshi na kenshi usibye umushahara babahemba
ibisigaye birasohoka kajya muri babandi bikorera ni bibuke rero yuko leta ari umufatanye bikorwa wabo biggest spender ni wusohora amafaranga menshi leta kwatu yita umuntu personalization ni wusohora amafaranga menshi kuruta anybody abakorana na leta rero ni bibuke yuko leta ari umufatanye bikorwa wabo ni be guhombya leta ni be kwiba leta abo umufatanya bikorwa bafatanye aho babona bitagenda specifically ubwo you know bitagenda hari ikitameze neza you know uzi kinyarwanda bita ngo rusahurira mu nduru ibyo in English babita fishing in troubled waters uyu private sector abingwa bikorera ntibakwiriye fishing trouble kubona hari icyuho ahantu ngo bagikoreshe to exploit icyo cyuho kugira ngo bahombye leta kuko leta nejo nejo ubundi bazajyayo so ni habe ahubwo bufatanye bw'abafatanye bikorwa ibari yabikorera na leta bose babasinyura umugozi umwe ibi bihombo bigabanyuke turi kugana ku musozo madame Joyeuse murabona hakurwa iki kugira ngo ibi bibazo byo guhora muri paka yagaragaramo ko ibigo bya leta byabaye akarima ku kuba bakoresha umutungo wa leta nabi mubona hakwiye gukorwa iki haba ari ku ruhande rwa batanga amasoko mwebwe cyane guverinoma cyangwa n'izindi nzego ndetse no ku rwego rwa teri general murakoze cyane ngira ngo wenda mpereye kuri twebwe turiho turashyiramo imbaraga nyinshi hari ibyo muri kuvuga bijyanye na ruswa hari ibyo twabuze bya costing ngira ngo muri APP ubikiri gukorwa no kureba navuga ngo reforme z'ingenzi zakorwa kugira ngo kuko mu byukuri dufasha abantu kuko mu byukuri nabo iyo babajije hari ibyo bagaragaza iyo duhuye yaba ari abapiganira amasoko yaba ari abayatanga ibyo rero ni inshingano zacu nka RPPA kugira ngo turebe ese niki twabafasha ariko nabo buri munsi icyo tubafasha nuko nibumve yuko icyambere ikiza nuko abakora mu Rwanda benshi ari abanyarwanda nibaza yuko iterambere ry'igihugu n'ubundi riragenda reka kugarukaho icyo tubasaba nuko umuntu abagomba kurenga inyungu ze za hafi akareba inyungu z'igihugu muri rusange ubushobozi koko turukomeza kubwubaka kuko ari bigaragara yuko wenda baba bagifite intege nkeya ariko byo gukomeza kuba urwitwazo abantu nabo bumve yuko hari kwikorera self education hari kugira iyo ownership kumva kuri umunyarwanda mbere y'ibindi byose ngira ngo abatanga amasoko bakabaye babyumva ababidaz nk'uko yarabivuze abo bapiganira amasoko nabo ni abanyarwanda abenshi turi kugerageza kubafasha kuko nibwira yuko ikintu umwe ari umunyarwanda akorera hano mu Rwanda ugaba yabaye rigari umunyarwanda ariko personality ugaba yabaye umunyarwanda yes so icyo tubafasha rero tunagufashanya na private sector nukongera professionalism uko ibintu bya ethic twakomeje tuvuga ibintu bijyanye no gukora ibintu kinyamwuga ngira ngo haracyarimo ikintu cyo gushyiramo imbaraga nibyo duhora tubashishikariza nubwo twakora advocacy nibwo twabafasha gute ariko nabo bumve nyiko leta n'umufatanya bikorwa mwiza nibaza yuko rero buri wese afite uruhare auditor general sindi mumuvugira arahari wenda afite nawe ibyo yifuza abona wenda azakomeza gufasha abantu ariko ku ruhare rwacu nka RPPA nukomeza gukora inshingano zacu ndetse no gukomeza gufasha kugira ngo ahagaragara koko hakirimo ibyuho dukomeze tubizibe gatoya dusubire kuri cya kibazo nabajijwe bari abantu babaza ibibazo buriya n'abantu beza dukorana ko ubugenzacyaha n'ubushinjacyaha ni iki byose muri rusange hari auditor general wa kera imyaka nk'ijana ngira ngo ishize ahantu ku isi dukorana kandi kuko muri myaka itatu hari abantu twese duhurira the UN system ibihugu ijana mirongo icyenda ngira ngo na bitatu buri myaka itatu turahura so yaravuze ngo kandi ngira ngo babandi babaze ibibazo babyumve bazanakurikirane bambaze nituhura in God we trust everything else we audit urumva byoroshye ntago byoroshye in God we trust everything else we audit so ubwo rero twebwe nuko dukora nuko tuzakomeza gukora ariko ngira ngo
birimo umusaruro ibi bintu birimo umusaruro ureba hano harabagaragara hano ushobora gusoma none so urakoze cyane n'ubwo urajya ngo tugiye reka mbashimire cyane murakoze cyane ka duhinira ha iki kiganiro dushimire cyane bwana Obadia Biraro no mugenzuzi mukuru w'imari ya leta turabashimiye kumwanya mwaduhaye dushimire kandi na Joyeuse wingeneye n'umuyobozi wa RPPA turabashimiye cyane namwe